Muraho neza, mbanje kubasuhuza, ni kuri YouTube channel yanjye namwe yitwa Ejide Collection, aho tuzajya tubona ibintu byinshi bitandukanye. Uyu munsi rero ntatinze nabateguriye ingingo 20 zishobora kukwereka inshuti zawe cyangwa wowe cyangwa umuntu wari we wese ko yasinze ko yasinze pe. Izi ngingo 20 nanjye zansecyeje zantangaje, ndakwifuriza kureba kino kiganiro kugeza ku musozo, kandi ntiwibagirwe gukora subscribe, like and share na comment. Urakoze, mbabarira dukomezanye mpaka tugerane ku musozo. Okay, dutangire rero n'ingingo yacu ya mbere. Umbabarire unyumvire ino ngingo. Niba hari inshuti yawe cyangwa nawe ari uko ujya ufatwa, umbabarire ubyandike muri comment kandi usharinge n'inshuti zawe. Ingingo ya mbere iravuga iti: atangira avuga ikinyarwanda neza akaza kwisanga mu cyongereza. Ya nshuti yawe muzanana mugatangira gusangira aganira mu kinyarwanda, nyuma ukaza kwisanga ikinyarwanda kitari kiri gukora. Inshuti yawe noneho ari icyongereza gusa, ukagera mwageze muri Amerika. Okay, twihuta. Ingingo ya kabiri, iyo ngiyo nayo ya mbere, niba ari wowe cyari inshuti yawe ubyandike muri comment. Iya kabiri rero iravuga ngo atangira kubona inshuti ze bazanye zabaye nziza kurusha uko zisanzwe. Ni ukuvuga ngo atangira kubona abantu bamuri iruhande babaye beza bidasanzwe. Ako ni agacupa. Ingingo ya gatatu, atangira guhobera abantu bose n'abatazi. Ni ukuvuga buri muntu wese n'umuciyeho aramuhobera. Ese ibi bintu kandi bibaho pe, bibaho. Niba hari umuntu uzi umutaginge. Iya gatanu iravuga ngo yibwira yuko ashobora kuririmba. Karirimba n'ijwi rihanitse ryiza cyane nk'umusitari, kandi yaririmba ukumva ari kontireta ku buryo nyiri indirimbo yumvishije iyo ndirimbo arimo kuyisubiramo n'indimo yahita yanga indirimbo. Iyo ni ingingo ya gatanu. Hari umuntu uzi iyo amaze gufatwa ahita aba umusitari akabatamo indirimbo. Okay, twagiye n'ingingo ya gatandatu, atangira kuvuga inkuru zidagira umusozo, kwiharira ijambo. Wa muntu umara gusinda akavuga ijambo ku buryo udashobora kugira ijambo wafata, ku buryo ari we wenyine yiharira ijambo. Kandi izo nshuti zirahari cyane. Igihe wasanga wowe uri kureba ino video ari kujya ufatwa iyo umaze gusinda wiharira ijambo. Inkuru noneho ingingo ya karindwi iravuga iti: hari igihe ajya kwicara agahusha intebe. Yajya kwicara intebe yari iburyo, yajya kwicara akicara ibumoso. Iyo ni ingingo ya kangahe? Ni ingingo ya karindwi. Narakomeza, ibuka gukora subscribe, like, share and comment. Umbabarire kabisa kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi bitandukanye, unsapotinge kugira ngo YouTube channel yacu ibashe gukura. N'ukuri ndakwinginze. Urakoze. Reka dukomeze n'ingingo ya 8. Ingingo ya 8 iravuga ngo atangira guseka n'ibidasecyeje. Atangira guseka n'ibidasecyeje. Rero iyo defo cyane kenshi na kenshi nakunze kuyibona ku bakobwa. Ku bakobwa batangira baseka, ahubwo hakaza kuvamo n'akandi kantu ko kurira. Niba ari inshuti yawe, ariko n'abahungu bibaho da, ko ashobora gusinda agatangira kwisetsa, guseka n'ibidasecyeje. Ariko abakobwa cyane cyane batangira bishimye baseka, finali bakarangirira mu kurira. Niba hari inshuti yawe zifatwa gutyo, uyisharinge ino video, kandi ushobora no kutwandikira muri comment ukatubwira uti hari inshuti yanjye imeze gutyo. Ingingo ya 9 iravuga ati: atangira kuvuga amagambo yisubiramo. Ndetse kuvuga ibintu inkuru, ukumva inkuru aho yatangiriye niho igarutse.
umuntu akakubarira inkuru bihuye kuko umuntu iyo yiharira amagambo bihuye na ya ngingo ivuga ngo atangira kwiharira ijambo. Umuntu iyo yihariye amagambo avuga ikiganiro kirekire akaza kwisanga bya bintu yahereyeho ari byo agarutseho. So iyo ni ingingo ya kangahe? Ni ingingo ya 9. Ingingo ya 10 iravuga ngo yibagirwa aho yashyize telefone kandi ayifite mu ntoki. Atangira kwibagirwa aho yashyize fone kandi ayifite mu ntoki, ku buryo ashobora no kuvuga ngo babasake mwanyibye telefone, buri muntu wese ahari ntagira aho ajya, babasake. Kandi fone nyuma mwaza guceka mugasanga fone ayifite mu ntoki ayirambaranyemo. Iyo ni ingingo ya kangahe? Ni ingingo ya 10. Ariko ibi bintu birasecyeje, umbabarire ino video uyikomeze igeze ku musozo, kandi niba hari umuntu umeze gutyo umutaginge kabisa, utwandikiye no muri comment. Okay. Ingingo ya 11 iravuga ngo atangira kwita abantu amazina atari ayabo. Ashobora kukubona, ashobora guhita, tuvuge umwe ni James undi ni Frank, atangira kujya afata James akamwita Frank akamwita James. Urumva? Kubera agacupa kukanywa it's okay, ariko rero tunywe mu rugero, icyo bita tunywereze, sibyo na leta ni kutubwira. Okay, iya 11 iyo ni iya 11 ivuga ngo atangira kwita abantu amazina atari ayabo. Ubwo uze gucekinga urebe. Agenda atengurwa mu maguru, kwa kugenda zigzag. Yahaguruka aho mwari mwicaye tuvuga agiye nko kwihagarika, mukabona yatangiye kugenda zigzag. Akora agacupa. Noneho iyi ngingo ya 13 ushayagije. Ingingo ya 13 iravuga ngo yumva ari umuhanga mu gutanga ibitekerezo byubaka. Atangira kubatamo ibitekerezo byubaka. Agacupa kandi abo ni benshi. I think so ko n'umushuti zawe arimo umuntu umara kunywa agacupa akumva ko ari umuhanga mu gutanga inama zubaka. Iri ngingo ya 13. Noneho ingingo ya 14 iravuga ngo atangira kwiyemera akumva arenze abandi bose. Noneho hariho abagira ego, wa muntu umara gusinda agatangira kwiyumva wa wundi akabyimba noneho yabishyuriye fagitire yanabica. Ari umuntu umara kunywa, kandi wenda mu buzima busanzwe yatanyweye ntabwo yiyemera, ariko yamara kunywa akababwira n'imishinga myinshi cyane, akababwira iki, akababwira akarenze. Noneho iyi ngingo ya 14 nayo ucekinge neza urebe ko mu nshuti zawe atari umuntu umara kunywa noneho igo ikazamuka. Noneho ingingo ya 15 avuga ngo agerageza kubyina style zidasobanutse, akababyinira agacanga style, agakubitamo inkongoma, agakubitamo inganda, akabyina style zidasobanutse. Gusa ihita yiyumva nk'umukire, kuko cyakora of course umuntu wigurira ko kunywa aba ari umukire, kandi nta mukire ubyina nabi. Rero atangira kubabyinira style zidasobanutse. Ingingo ya 16 iravuga ngo abashaka cyokora irababaje disi, abashaka ako kanya mumukunde cyane, mumwiyumvemo, mumukunde. Cyokora umuntu wazimisha abateye impuhwe byatari, abashaka mumukunda ako kanya. Niba rero uzi ko hari inshuti yawe imara gusinda ikifuza ko wayikunda, gikunde. Okay. Ingingo ya 17 iravuga iti atangira gusaba imbabazi nta cyaha afite. Rero iri kuri ya ngingo y'abakobwa. Umukobwa niwe ararira agatangira kubasaba imbabazi, ngo umuntu wumva naramubabaje, naramuhemukiye, ambabarire, agira iki, agatangira gusaba imbabazi nta cyaha afite. Kubera iki? Agacupa tunywereze. Niba ari inshuti yawe uzi imara gusinda igatangira kurira isaba imbabazi, uyereke ino video kandi utwarikiye muri comment.
bidutera imbaraga, tuba twumva yuko twakoze ku bintu koko bibaho. Ingingo rero ya 8 biratangaje kandi ibaho. Ashaka guhamagara ex we niyo haba hashize imyaka myinshi batavugana. Nawe wumve inzoga, kuyigwa ugahita wumva wahamagara ex we mumaze imyaka myinshi mutavugana, urukundo ruhita ruzamuka, ukibuka memories zanyu zose, bikakongoza ukavuga uti shaka se guhamagara, ntabwo ibi bintu nabyihagana. Ni ukuvuga ngo ahita ashaka guhamagara ex we bamaze igihe pe batavugana. Iyo ni ingingo ya 18. Noneho ingingo ya 19 iravuga iti atangira kuvuga ukuri kose nuko yari yarahishe. Utangira kwivamo ya mabanga abantu batari bazi yose, uhita uyakubita hasi, ari rwo rwa rukundo agacupa ruzana utamenya ngo urwo rukundo ruba ruvuye. Amabanga yawe yayandi atari na ngombwa, yayandi wibuka iyo wasindutse, ukibuka ibintu wabwiye abantu, ukavuga uti ahantu uhita utangira kuvuga ngo inzoga ndaziretse, utangira kwiga. Iyo ni ku ngingo ya 19. Noneho ingingo ya 20 ari nayo ya nyuma, nanakwibutsa gukora subscribe, like, share and comment. Ingingo ya 20 iravuga iti iyo agiye gutaha urugendo ruba rurerure, urumva, kurusha uko rwari rusanzwe. Ni ukuvuga ngo noneho hariho n'abantu aho yatahaga atariho yerekeza. Niba yajyaga, tuvuge nko mu mujyi wa Kigali, niba yatahaga wenda i Nyamirambo, tuvuge ubwo yanyweraga Kicukiro, wenda ubwo yanyweraga Kicukiro ataha i Nyamirambo, ahita yerekeza i Remera. Urugendo ruba rurerure kuko arayobagurika, ntago ataha aho yari asanzwe ataha. Mwakoze ku bantu twabanye mwarebye ino video mukayigeza ku musozo. Niba zino ngingo 20 nabahaye zabashimishije, mwambwira muri comment nkabashyiraho part 2. Rero urukundo rwanyu rurakenewe, mukore subscribe, like, share, comment kugira ngo ino YouTube channel ikure, ikomere, igere kure cyane. Mwakoze cyane. Ubutaha ngiye kubategurira ibindi byiza cyane birenze ibingibi nabahaye. Tuzabonane ku yindi video.